gikorwa Kagame atagihaye umugisha ziko nta butinyuka nta mutegetsi utinyuka gufata decision itaciye kuri Kagame na biriya byo kubona ngo ari wujya ku resolve ibibazo by'abaturage nabyo niki I mean reka mbareka namwe muvuga ubwo tura wenda kingira indi commentaire ndabikarukaho urakoze cyane ibibiriya bibazo byo kuvuga ko bari abaturage bavuga ko perezida wa repubulika ari ubarangiriza ibibazo ni ikintu gikomeye cyane kuko perezida wa repubulika ajya gutangira kujya kuvuga ibyo ajya gusura abaturage agiye kubereka ko ngo aje kubakemurira ibibazo ari uko manda ye igiye gushira ese kuki areka abaturage bakicwa n'ibibazo akimara kugera ku butegetsi manda yajya kugera yajya kurangira akaba aribwo agenda noneho akajya ngo kubarangiriza ibibazo nyamara ese abarangiriza ibibazo ko mbona atanabareka ngo bavuge ababuza no kuvuga bamwe arabarangiriza ibibazo nka babiri nka batatu ariko abandi bagapfiramo ntibashobore no kuvuga nge nabonye ukuntu iyo hari umuturage uje kuvuga ibyo kumuramya ko bakoze neza nyakubahwa twageze kuri ibi nimwe tubikesha aramureka ahubwo akanamubwira ngo ake ngo urakoze ngo hari ikindi wongeraho se ngo komeza ariko umuntu yaba agiye afite ikibazo kimubangamiye cye bamurenganyije akamupfubanya ntashobore kumureka arangiza ariko bivuga ngo reka ngo ndabikurangiza ngo cicikaho ngaho ikibazo cyawe wagira vuba ukabona ni system iramwishe yasekine icyo ushaka kuvuga ni iki akabacecekesha abaturage bo babibona ko ari byiza ariko bajye bibaza n'impamvu aza kubikora ari uko manda yarangiye akagenda bakamutora nimba abana mutoye simbizi cyangwa babishyizeho akagenda akamara imyaka 5-6 areka ibyo bibazo abo bameya n'abadasoniki babatsikamira yabona ko iyo myaka ya manda irangiye akaba aribwo atangira ngo agiye kubarangiriza ibibazo nyamara ibindi yarabyihoreye bikarangiza ibibazo by'abantu babiri cyangwa batatu mu bantu miliyoni zingahe ziba ziri aho ngaho ubwo ngo yarangije ibibazo by'abanyarwanda bamuramye bamwe yabacecekesheje ahubwo bamwe ngo numva ngo barahava bagahita banafunga hari uwavuze ati avuga ninde yakurenganye ati numvise ko ari murumuna wawe vuga icyo ushaka kuvuga agahanga yahise agakambya uwo nguwo agomba kuba yaraburiwe irengero se yahise azamura agahanga akandi rero gashya nabonyemo uriya muntu ahubwo niwe uzana amacakubiri abandi ibyo avuga ngo yazanye ubumwe n'amahoro ubwo yagiye nibagiyeho yagiye gusura muri biriya bihugu byo mu majyaruguru umuturage umwe aravuga w'umugabo ati nyakubahwa ati twari twarahungiye muri Congo ati nuko tugarutse dusanga amasambu yacu barayatwaye akimara kuvuga ko bahungiye muri Congo yahise amupfubya aramubwira ngo ngasubirama ngo bari barahungiye muri Congo undati ngo ujya uguhunze iki uguhunze ubwishi arandabimuvugira ngo uguhunze ubwishi undati yego nyakuba agwa cyangwa nawe wari mu bicaka icyo kintu arakivuga hari undi mwana w'umukobwa nawe wavuze ati iwacu twari twarahungiye muri Congo turagaragara ngo mwari mwarahungiye muri Congo ngo mwagarutse mute ukabona ko ababajwe n'uko umuntu arimo avuga imperuka ari we wagiye kubazana ku ngufu arimo avuga ugahita ukabona ko arimo amutunga nk'urutoki ati mumukurikirane mumenye icyari cyaramujyanye muri Congo none se ko abantu bahunze intambara na jenoside hari n'abatutsi bagiye muri Congo burya bahungwa ngo n'abahutu ntibaza yari impamvu yumva ko ari ikibazo kuba umuturage avuze ko yari yarafungiye muri Congo ariya ni amacakubiri arimo agarura mu banyarwanda
nayo bayamaganire kure nibyo navugaga abanyarwanda nibiyunge yabo muhutu n'umututsi bukuri bazima nibiyunge bamagana ibintu kabiri nahirya njyajya kubabeshya ngo aje kubarangiriza ibibazo abarangiriza ibibazo se ubundi abari he muri corona ko hari ibibazo amagana n'amagana ko atigeze asohoka abandi ba perezida ko basohokaga bagahumuriza abantu ahubwo abantu ntibicwaga ntibaraswaga barasohokaga bakabarasa bakabaraza kuri stade hari ubwo yasohotse akabwira abantu ati abo bantu murabarenganiriza iki ko umubona ibintu bikomeye yavugiye nde yavugiye nde cyangwa hari ubwo twigeze tumubona ahubwo abantu abanyapolitiki bamwe ubwo batangiye kuvuga ngo yarapfuye none ubu abonye ko manda yirangiye agiye kubeshya abaturage nabo ntibakanure babone ko barimo bababeshya abantu barutwe n'abariya bana b'abacika cumi nabo bavuga ukuri batangiye kubona ukuri bakabona yuko ibibazo bihari ikintu nyine abantu bagomba kuvuga ntibagatinye ngo bavuga ngo perezida wa repubulika ngo ntiyari kubikora iyo yaje kuba kubasura ababeshya ni imikino abababeshya ngo nigewe ngo mbarangiriza ibibazo ngo mubafunge ngo mugire gute nyamara iyo arangije gufata manda ntagenda aragenda arahera bikomeza kubabeshya bikomeza kubarindagiza nibashaka gufata ubutegetsi bajye bagenda bitore bishyireho nkuko bajyana ibiseke bakuzuzamo amajwi bajye bagenda bitore ko bareke abaturage umuturage ubungubu akanure amenye icyatsi n'ururo ubundi mwiyunge mubabarirane mubone uko muzakuraho ababamereye nabi da nicyo nishobora kuvuga biriya bintu byo gusura abantu ni feke ni imikino n'icyo abaturage nibabimenye nibasobanukirwe nibajye birirwa nibajye basobanukirwa ibyo babakorera bari hariya baremuramya afata amasaha yose ariya masaha baha amuramya bagombye kujya bayaha abafite ibibazo ariko burya baba babakandagiye aho babapfukamiye ku buryo nta n'ushobora kubaza murakoze yewe niko mbibona murakoze ya ni kubibona kandi natwe niko tubibona prudensiene cyakora nongere mbisubiremo jyewe mbona ko imyumvire y'abanyarwanda irimo ihinduka akaba ari nayo mpamvu ngarutse ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi yihaye ikiganiro twagihaye insanganyamatsiko ivuga ngo politike ishingiye kuri jenoside itaniye he ubutegetsi bushingiye kuri jenoside butaniye he n'inzu yubakiye kuri ku musenyi abanyarwanda batangiye kubona yuko bya bindi abeshya ngo yahagaritse jenoside yabeshye abanyarwanda batangiye gutinyuka bagahagarara bakavuga ibibazo bafite iki ni ikintu kigaragara jyewe cyampaye icyizere gikomeye cyane bariya bose tubona bahagurutse bavuga hari n'abakangondo nabo reka twe kubirengagiza barimo bavuga bavuga bati ntabwo tuzaguma muri aya matongo barasenyewe ariko baravuga bati ntituzava hano bataduhaye ibyo ibihwanye amafaranga ahwanye n'amazu yacu n'ubutaka bwacu abanyarwanda batangiye kwihagararaho kandi nkubwije ukuri ko iki kintu ni ikintu gikomeye cyane ni intambwe ikomeye bazabica bazababuriza irongero bazabafunga ariko ese ubuzima babayeho ubundi bumeze bute bamaze kubibona ku buryo n'ibyo ngibyo bagihagarara bakavuga ko ngo umukuru w'igihugu ngo ari we abanyarwanda buriya ntabwo bazi ibyo ntabwo babiyobewe yuko uwo mukuru w'igihugu ariwe uri hejuru y'ibyo byose y'akarengane kabo ariko bagira ngo barebe ko baramuka ariko njyewe ntekereza ko iki nacyo mu gihe gito cyane nacyo bazaba bageze bazaba batakifite ubwoba bwo kuba bavuga bati ibi bibazo birazanwa na FPR ibi bibazo ngo Kagame barorere gukomeza kumugira umutagatifu ntekereza yuko iyo etape nayo turi hafi no kuyibona ashire strategi z'urugamba za RPA ingabo za FPR
cyangwa za RPF reka mbikomeze mu cyongereza harimo aho bageraga bagasa nk'abagota noneho bagasiga akantu kameze nk'akaryango cyangwa se nka space abantu bari bunyuramo kugira ngo bahunge nta gitabo nasomye nta bushakashatsi nakoze nk'umushakashatsi nyirizina kugira ngo mpamye ibyo ni mu kuvuga ariko iyo bavuze ko hari isake bavuga ko inabika nubwo ngo hari ibimenyetso bihari ushobora gushingiraho kugira ngo uhamye ibyo mu kuvuga utwo tubyango twose basigaga badusigaga twerekeza mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yitwaga Zaire icyo gihe ni ukuvuga ngo ahangaha Perezida Kagame ndamubwira yazumva iki kiganiro babamaneye kubi babyumva bazabimubwira mubwire ko tubizi kandi ko byavuzwe n'abasirikare bari ku rugamba byagaragaye nuko ubutegetsi bwo mu Rwanda bwafashwe hari na gahunda yo kurundanya abantu benshi bashoboka mu gihugu cya Congo ubwo rero Perezida Kagame ushaka kwikoma abagiye muri Congo ujye wibuka ko kurundanya abahutu abagiyeyo ku bushake bwawe kuri gahunda zawe nawe uzi ibintu rero byo kuza bazana amacakubiri nubwo Perezida nabivuze umuntu yagiye muri Congo ngo yari Interahamwe hari igihe bayivugaga ngo ni ibipinga ni haduyi ibyo ni ibintu bishaje kubera ko icyo twangiye Interahamwe ni impuzamugambi n'abicanyi byari ubwicanyi n'ubwo bugome bwo kutubaha uburenganzira bwa kimwe muntu ibyo twabangiye ni nabyo twangira FPR inkotanyi y'uyu munsi muri bamwe mu buhemu mukorera abanyarwanda ntawe mutaniye rero byo kuza kwigira marayika kandi nawe uri mu mashitani yateje ibibazo abanyarwanda ntabwo tubikozwa ubwo rero akukara agaciyemo nashaka kwibutsa kuko icyo kintu cyo gukomeza kwikoma abantu bagiye muri Congo baranyuze no mu bintu bikomeye cyane ubuhamya bwagiye butangwa hirya no hino Pasteur Piscine yego avuga ati abantu intambara zarateraga tugahungira abanyarwanda bagahungira muri Congo ubundi bagahungira i Burundi ubundi bagahungira mu Bugande ubundi bagahungira muri Kenya ari atariko atubungubu ati ibintu biramutse bicitse ibyo bihugu byose nta na hamwe twabona duhungira icyo gikomeye cyane muri iyo audio ariko numvise igice ntabwo numvise ikiganiro cyose numvise ubu ngubu intambara ibaye twahungira i Burundi twahungira mu Bugande se batwakira twahungira muri Congo se twanatinyuka kujyayo ubu ngubu kandi koko aho harimo analyse ikomeye cyane none arikoma ngo abantu ngo bahungiye ngo muri Congo impunzi se aho idahungira ni hehe kandi noneho iyo strategi uvuze mana yanjye inteye ubwoba reka nkure kukomeze yashimye ibyo bintu ntabwo narabitekereje yuko ako kantu ngo icyo cyanzu basigaga kugira ngo abantu bagende kandi berekeza muri Congo akaba ari nako byagenze bari abantu bafite strategi kabisa reka nkureke byose bishingiye ku bugome n'ubwicanyi ibintu wari uvuze bya Pasteur Mpyisi ndagira ngo njye ku bwanjye mvuge ko bireba n'abanyarwanda bose mu by'ukuri iyo leta igiye gufata amafaranga y'abazungu ikayafata ivuga ngo abimukira abantu bahunze Afurika bahunze intambara bakajya gushaka imibereho mu bindi bihugu bitekanye wowe ukagambanira abo bantu hejuru y'amafaranga
bijye bikomeza kubimenyetsa ku baturage ku banyarwanda by'uko FPR nta ikintu kijyanye n'ubuzima bw'umuntu ikintu kijyanye n'imibereho myiza y'umuntu y'umuturage ntacyo bibabwiye icyo bareba n'inyungu zabo bwite nta kindi ibyo bintu byaduteranyije n'abandi banyafurika ariko nk'uko bavuga bugira ngo yuri umugome kandi ukoresha ubuswa niyo abantu bagutinye bigeraho ngaho ukuri ko kagaragara muribuka mu myaka yashize ko ibihugu bya Afurika cyane cyane bivuga igihugu kirimo cy'Igifaransa Afrique francophone abantu basingizaga Kagame cyane kubera ya madiskuri yakora ati tuba Faransa tubahaye 24 hours bakabavuye mu gihugu abafaransa bakoze jenoside abantu batuba Faransa baturimbije muri ibihugu byacu Kagame arababwira nta hagatinya uyu ni umunyafurika muzima ariko ibyo bintu babikoraga batazi ko icyo gihugu cya Congo kandi kirimo abafaransa Congo ni cyo gihugu cya mbere kinini kiri muri francophone donc gifite umubare mwinshi w'abantu bavuga igifaransa muri francophone urumva noneho ukongeraho yuko ateza intambara icyo gihugu ibintu abantu barabimenye bwacya kandi ati tugiye dukore deal tuyobore OIF yikomi abafaransa ariko akajya gupfukama kugira ngo umushiki wabo abe ari uyobora umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa bwacya kandi akajya yaratetse abaperezida b'abanyafurika ngo baragenda bakajya kurira ngo mu Faransa baririra Macron ngo papa nawe asigaye ajyayo ubanza namwita papi cyangwa iki nawe ajyayo guharikizwa ngo rero ibinyoma bye byaragaragaye ariko ngarutse kuri icyo kibazo babajije ndagira ngo mvuge ko ubusanzwe inshingano za leta ku baturage ni imibereho myiza ya leta ntishobora kubaho abaturage badahari umuturage rero agomba kumva ko leta atari umubyeyi nangirizaho nuko akenshi nkunda kuvuga narabivuze kenshi abacikacumu aho bari hose n'umututsi muzima uwo ari we wese ushaka kumva ko agomba kubana n'undi kugira ngo abane mu mahoro n'undi ushaka kwiyunga n'undi bumve ko ijya kuzana intambara ijya gushaka kuza gutangira intambara yaje ishaka ubutegetsi ntabwo rero yaje itangira intambara jenoside yatangiye kubwa FPR iyo bavuga ngo bahagaritse jenoside bumva ari nk'abantu bari bahagaze hariya nk'abamarayika bari mu ijuru bakabona ibintu hasi ku butaka byacitse bakamanuka tipa reka muhagarare bagahagarika siko bimeze rero ntabwo batangiye intambara baje guhagarika jenoside batangiye intambara bashaka ubutegetsi bashaka strategi zose no mu ruhare n'interahamwe zakoze jenoside na FPR ibifitemo uruhare ari nabyo ikomeje kubereka inunuza n'uturaso tw'abantu basigaye yamenye amaraso yafatanyije n'interahamwe kumena amaraso amaraso barimo barayogamo nkuko boga muri piscine noneho barimo baranunuza uturaso n'abasigaye bakihumeka nibabiyame umuntu wese ushaka kwiyunga yiyunge n'umuhutu n'umututsi muzima ababi tubiyame bagende kuko igihe twahangayikiye ajya abantu bahangayikiye n'ikinini nta bamarayika rero bavuye mu ijuru FPR yigize abamarayika bavuye mu ijuru iraza ihagarika jenoside nyamara bamenye ko icyo baje bashaka ari ubutegetsi kandi nabo ko baje bica abantu ntabwo baje nk'abamarayika babyumve icyo nawe ikindi navuga ni uko nifatanyije byimazeyo n'abariya bana bacikacimu bahagurutse ubutumwa bwabo twabwumvise n'aha tuzabukoresha tuzabwira abantu ko ibintu bimeze ko bakuye ziriya mpunzi bazana ziriya mpunzi zirimo zihungabanya umutekano w'abanyarwanda w'abacikacumu bigomba rero tugomba kubikoresha natwe ibi bintu tukabiri aho bari bajye bavuga natwe tuzajya tuvugira hano kuko biriya bintu ni ikintu gikabije cyane ikindi bamenye ko biriya bintu bababeshya ngo baje ngo kubarangiriza Kagame ababeshya ngo aje kubarangiriza ibibazo byarabaheze ku mutwe abantu barabambuye amasambu batagira aho baba barababeshya ngo u Rwanda ngo rurasa na zahabu ngo abaturage batuye neza nyamara ngo nta nyakatsi
nyamara abantu baba mu byondo byirirwa bigwa niwe na kera washyiragaho ibyatsi ariko ukabona aho ukura agacanga ugahoma inzubu babambuye umucanga ntibagira icyo bahomesha inzu n'abazubatse abantu bari mu giturage bakodesha amazu nta muntu w'uyu muturage wakodeshaga inzu warakodeshaga inzu ari ukuba mu mujyi nibahaguruke rero kandi tubafashe mu mugongo twiyunge tubabarirane ubundi twishyire hamwe ndumva ari icyo narangirizaho ubundi twifatanyije namwe aho muri hose mukomeye urakoze cyane prudentienne ndashimira cyane abanyarwanda barimo batinyuka nubwo bwose bazi yuko gutinyuka ku ngoma ya FPR ari bizana n'akaga bizana n'urupfu ariko bakaba barimo batinyuka nkaba nkangurira n'abandi banyarwanda ngo bagere mu kirenge cya bene wabo be gukomeza kurebera ngo jyewe ntibirangeraho kuko ubanza istuari ya FPR ubutegetsi bwa FPR bumaze kutwereka yuko buri muntu wese buba bwaramugeneye igihe cye bano mwikomeza kurebera nkuko twakomeje kubivuga nimwumve yuko iki kibazo kitureba twese abanyarwanda kibareba cyane cyane mwebwe abanyarwanda bari mu Rwanda nubwo bwose muri bene wacu birabareba directement ariko natwe biratureba indirectement rwose iki nkaba nanjye nunga muri abagenzi banje mvuga nti mukomeze mwihagarareho kandi mwange iki gitugu mwange kuba ibikoresho jenoside guhagarika intambara guhagarika jenoside kwa Kagame twamaze kubona yuko atari ikikorwa yakoze kimuvuye ku mutima ntabwo ari abanyarwanda yakoreraga ndumva na Ashire yabivuze niwe wikoreraga ibyo yakoraga byose ni byagomba kuzatuma aba ku butegetsi iziraherezo nkuko tubibona twese yuko ashaka kuzaguma ku butegetsi ubuzima bwe bwose ubutegetsi akesha amaraso y'abanyarwanda akaba yaranze kuna muri cumi n'ubu ngubu amaraso y'abanyarwanda akomeje kumeneka abana b'abanyarwanda niwo yirirwa ashyira imbere abashoreye abohereza ku rugamba rudafite ishingiro bajya kumena amaraso nanone kugira ngo akomeze yiganze ku butegetsi ibingibi ndahamagarira abanyarwanda ngo bavuge bati turabirambiwe kuko nta nyungu yabo irimo ntayo babona baricwa n'inzara buri munsi abana babo barangaye ntibashobora kujya kwiga nta kintu kizima kiri muri iyi politiki ya FPR nkaba rwose ndangije iki kiganiro komeza kubwira bene wacu bari mu Rwanda yuko turabashyigikiye kandi bakomeze bihangane bakomeze barwane amaherezo ya FPR amaherezo y'iriya ngoma ibica ari hafi nibutse abadukurikira ko abashaka kutwandikira bazajya batwandikira kuri ya email tuganire twese hamwe @gmail.com urakoze.